Gari gaswere nyoko. Gakozwe mu nanga zawe. Karishe uruboro rwawe amabya yaswo. Kagurirwa irimbi gahambirwe, gapfisha umwana urwaje abandi batanu kwa muganga. Bo kaguswere bagucuritse mu isafuriya y'amavuta, wabuze akazi none waje guteka imitwe muri iyo ntindi yawe, gacika umuboro. None se mama, ubundi uri kumva ari ukugutekera imitwe? Gateka imitwe muri urwo rutini rwawe wamabya we. Yavuze ko numva uvuga urutini, wowe ugira igiki se? Njyewe mfite urutunu, woga tunuka ayo maso we, barakayagukarangira uyarishe imboro ya siko. Wavuze ko ugira urutuba mama, kareka ku Wamabya we, waje nkagukata iyo mboro nkayibika mu isafuriya nkaguha akazoga swere nyoko. Gakatwa amabere, gakatwa amazuru, gakatwa amatwi, gahambirwe. Gacumitanye kumucuritse n'umucumu utura umucumutwe n'umucumu utura umucumunyo. Kagenda ubosha amaguru, gahambirwe kajya ikuzimu. Karare wicaye ku irimbi bugukereho, gacika amazuru ino mboro wabuze akazi. Nawe urakarara uroga abantu b'iwanyu. Bayo ngucumite nguhe akazoga cumitwe mu kanwa we. Wakigoryi wese, urancumitanye, nagucumitaho kuncumita. Wantindi wowe gacika umuboro we, wowe kanye muri we si yuzuye bizamukire muri ako kanwa kawe, wowe gacika amazuru we wabuze akazi. Nyine nkubaze, urajya kuvuga inindi iramutse ivuyeho bajya bakurongora gute wandaya we? Iramutse ivuyeyo twayanika ku isoko, bakajya baza bakayireba bagakozamo ibiti, wowe gatumba we. Oya we, bajya bakurongora ute muri urwo rutuba rwawe? Ni we ndi kubwira, hari undi se ndi kubwira? Gafubuka amazuru gaswere nyoko mu gutwi. Umva nyine mama, sawa, nakumvishe, ngaha tubireke, yajyane yajyane. Sawa waruborowe, shaka akazi ukora ureke guteka imitwe ugacika amabya we. Wampaye akazi ko kujya nkurongora se, ko ushobora kuba waragumiwe? Wazanye iyo mboro yawe nkayitambikamo ibiti itazongera gushuka, iyo mboro yawe batazayikata iri gutuma uteka imitwe ugaha. Nkutekera se imitwe, ungamba twumvikane mama. Twumvikane iki gacika urutindi we? Wangurije 1000 se? Amabya we, zana ayo mabya yawe.